Ako njewe harahanu. Ariko nje. Harahanu tariku ngomvenke jana kuijana. Icho ngoma kukomveka niki. Icho nemera cho nukumuga wanya chijichi. Ahubwo wowe niba uwo mubana atagushyigikiye banza ukemure ikibazo mufitanye mamafata aramuye imihanda nta muntu ndi inyuma nka mamafata umva icya kabiri kuvuga ngo umugabo wanjye arakomeye arakomeye kuko aruta abandi bagabo bose hano mu buryo bw'abagabo umugabo wanjye aruta abandi bose jyewe rero fata ku mavuta n'ibyo nzira ibivugwa ku muhanda arabiza babinkiraho iyo bitari mu nyungu rusange se wowe kucyubiza ni nyungu rusange ko abanyarwanda bose bakwibaza icyo kintu skovye ubu abatari babizi ninde warayatariye nagahandyeho bari bankombeka mubara abantu nabonye bakoze ibiganiro bavuga ngo kid bamukati yari Dubai ari nabandi bakoze ibiganiro bavuga ngo bamukati bamufashe mu gitondo ari nabandi bavuga ko kibereye mu rugo bategereje procedure none ibyo bintu bitatu kubizana hano kuri kamera ukabishyira kuri miko iyo bimaze kuza bikagucanganyikisha nkuko umva wacanganyikiye ubaza uwubahiriza itegeko iyo umucamanza cyamera umucamanza ntago yavuze ngo iki cyemezo gihere ko cyubahirizwe ntabyo yavuze bivuze ko umuntu atafatwa kuko aba yafashwe yabanyuranyije n'iki umucamanza yagavuze yego ubwo ronse ni nako bagasobanura sintekereza rero ko sintekereza ko bari bumufate ngo abantu bavuga ko yafashwe mu gitondo yafatwa se cyemezo kitaraso ntabwo byari gukunda byo ibyo ikirikiriya ntabwo byashoboka ako namwe nimukaje mumufana ngo abantu bakavuga ngo yagiye Dubai abantu babanze ni bakwemerera kugenda ufite bira hano rukiko ni icyo kibazo abantu ntibagafane ngo barenga aho ikibuga kiri gusa nyine umupira wacu buri hari ikintu kiba gikomeye ku gihugu mu gihugu habaye hatari imyidagaduro na sport abaturage bafite ibibazo ariko ntabwo bafite ibibazo kurusha uyoboye igihugu kuko abaturage batishima batagira igihe cyo kwidagadura bateza ibibazo byinshi nubayobora nawe agorwa no kuyobora abantu bameze batyo twakwita barakari umuntu umwe baramubajije bati uremera ko uheka umwana muhu rwimbwa bitera umwako aterekada atuko naruhetse munya kwigendera se that's right none wowe hano ndimo ndavuga ngo abayobozi b'amakipe nti barimo kuganira ku mupira baraganira ku buzima bw'abantu none tagiye kuzana atiko naruhetse mose byamutwaye none se kare ni biri hanze icyambere biravugwa reka mbahutu yego icyambere umuryango wanje ntabwo ari mu bigize inkuru nkora yewe nkora inkuru ku buryo wisanga ushaka kuyumva iyo niyo nkuru ubundi twajyaga tugera abacu fedita akakubaza muskovi ngo iyo nkuru wakoze wowe uri mu nzira ugenda utwaye nk'imodoka ukayumva wafungura radio ukayumva ayo nkambwa nti simuje chifedi ntisi uzetse no kuyumva sinanareba aho bayanitse ati nuko rero yijugunye ntabwo turi bugitambutse Sekano nyangu ikaze kuri iki biganiro byacu kuri 3D TV. Usoza wirereye hose, wari mu majyepfo mu majyaruguru, iburasirazuba n'iburengerazuba. Na uri mu mujyi wa Kigali, mbazi neza ko muri gatanu kuri gatanu. Abantu bari mu ntara yacu ya gatandatu diaspora. Na wari katwa suze kandi twizera ko bameze neza. Uri Burundi, Uganda, Kenya, Tanzania, aho rero hose wumva ikinyarwanda, gatwizere nawe ko umeze neza niba utanameze neza. Ngo wihangane nyine ejo bizahinduka, uzaba umeze neza. Uyu munsi ngo none ni ikiganiro niba ndi buze kuza kuvuga ngo kiri wide cyangwa se cyagutse ku buryo bukomeye cyane nta muntu n'umwe utakifuza iki kiganiro n'iby'agaciro n'umuntu ukomeye kuri njyewe kuba ngiye guhostinga Skovia ndetse nafata ku mavuta imbere yanjye biri buze kuza kungora kukiyobora ariko uko byagenda kose kubera ko ari abanyamakuru bashoboye kandi banashobotse baraza kuza kumfasha ikiganiro kize kuza kugenda neza umuntu yagorana Ubujo abantu badahuye pe. Ubujo abantu badahuye. Ndakwakira, ndahera kuri Skovia, ndakira nte. Cyangwa mure kunyakira Skovia. Turabakiriye bashyitsi beza. Imitare mugwe neza. Ndabasa na kera warajya kugusenga. Byatari, nubu ndasenga. None tu yarabiretse? Ndasenga. Yes, Skovia. Reka twakire kuri 3D TV, nubwo ambere tuguhostinze, ariko nanone n'iby'agaciro kuri twebwe kukwakira ahangaha. Ngewe wagize amahirwe kuba nakiriwe nge munyamahirwe murakoze cyane yes fata ni mu rugo nk'ibisanzwe tuba tugiye gukubitira ikinyoma ku mbuga ikubuye uri kukajya hanze ugakura amarido nifata ku mavuta ubundi utangiye wibwira abantu kwa nibwo mbindyohera ngewe
Imasuwe kwa ndo mshiti, mwendi kwa na wakando msese nguzari ngewe yobo, yifite vora. Nani na wandi mwini lifti. Minsi ya shire nungu ishafu kwa hati mwini nzovele ni mungu uche ni. Kakujezeho. Awakano kwa kandosu. Uwe ndaza kuitu kwa ralika. Karatambu. Ewe nari murabo. Mwini nzovele ni mungu uche. Nungu ya lakana duwe tinze. Uwe nangu kwa chiri msese nguzi. Nijo yuni ya wihari ya bana. Mwini mwese rabjuka mjitoro mkunaje. Msese nguzi. Anone nagaraba ngo ni inzobe abanyeshuri bawo ndumva mwarimu naga nga afite grade ni umunyeshuri ngo ni inzobere ni impuguke dose ko labonye buracya umuntu agafungura cano gufungura cano bisaba internet gusa akicaraho akavuga akita umusase bavuga kuti ibintu nago nzakomeza kubyitwa maze ngiyo garage sindayigeraho ariko ni inkora cyane wenda nzahagira Mama urwa gasabo barabaje ndi numufana we abantu baza kumva nyoboye ikiganiro uko mbishaka ni baba barabazayobora cyabo uyu munsi ndakiyobora uko mbishaka ko ninge ufite vora siko bimeze rero twagiye wani ndiye rwose kugira icyumbaza pe ngira ngo impamvu nabuje fata ku mavuta na Scovia na abanyamakuru bamaze igihe cyane mu itangazamakuru benshi barabamenyereye yaba guturuka no kuri za flash nubwo mukuvayo bose bavuga bati bashura ko baraviriye mu bihe bimeze nk'ari kimwe ari nayo nkundura nshaka kugira ngo tubaze guheraho mbere yuko twinjira mu bundi bibazo bisanzwe mu buzima busanzwe kubera icyo turimo kugenda tubona abanyamakuru umunsi ku wundi barimo kugenda ntabwo tubuze kuvuga ngo baratana itangazamakuru kuko abenshi nubwo barimo kubivamo gukorera abandi barimo kujya kwikorera ariko bakora itangazamakuru kuki tubona burimo kugenda basezera ibyo twakwita ngo ni itangazamakuru bikomeye kuko twebwe uko tubyita wenda kuri bo baba bafite ubwo babyita wenda birakomeye cyane ntabwo bikomeye kuki tubona barimo kugenda babisezera ndabihera kuri yaba wowe Scovia yaba kuri fata ku mavuta baba kuri za flash yaba batijara kamendera basezera ibyo twidamo ni ibinyamakuru bikomeye bagatangira kwikorera nuko bamaje gusobanukira itangazamakuru hano hanze icyo ribuze kubafasha cyangwa se nuko imikorere y'ibitangazamakuru bikomeye hano mu Rwanda itarimo kugenda neza niba ari nguhereyeho yego icya mbere nuko wibaza ikinyamakuru y'igikoreye imyaka myinshi uri umunyamakuru buri abanyamakuru turakora tukarutana yego nshobora kuba ndi mu banyamakuru bato ariko batari bato cyane yego rero ushobora gukorera ikinyamakuru imyaka myinshi ugakura ukaba ushobora nawe gukora ikinyamakuru giha abandi akazi nabo bagakurira ku kinyamakuru cyawe yewe kuba uyu munsi no kuri flash ubusanzwe sinari n'umukozi w'akazi ka buri munsi najyagayo rimwe mu cyumweru akora amasaha abiri biza no guhinduka nsigara nimwe ariko nza gusanga ntarimo kubasha gukora neza icyo kiganiro nk'uko nishaka kubera izindi nshingano mfite ku kinyamakuru cyanjye kuko nakoraga kuri flash n'ubundi mama rwagasaba bihari ndavuga ngo kubera iki natuma natakaza umwimerere wa content cyangwa w'ikiganiro nkora kubera ko ibintu byambanye byinshi nakora bimwe amahitamo yari yaje yo kuvuga ngo urakora bimwe ntabwo nari bureke mama rwagasaba ngo mfate flash wenda n'urugero rwanjye ariko hari n'indi mpamvu ikomeye kuba ibinyamakuru wenda abanyamakuru bakorera amafaranga menshi yinjira ariko aya mafaranga agakiza nyiri ikinyamakuru ntagira icyo afasha umunyamakuru noneho ntanagira n'icyo afasha ikinyamakuru rimwe na rimwe kuko abantu mwese murabyibuka twigeze kugira ibinyamakuru hano ku buryo wese uri umunyamakuru wawe utingiza Imana nahakorera ubu ntabwo bikimvikana bivuga ngo amafaranga yinjiye muri ibyo binyamakuru ba nyiracyo barayariye wenda bo barakura bakuza izindi business ariko basa nkaho navuga ngo bishe inka yakamwaga basigara n'inyana nibwo buryo navuga ko hari impamvu nyinshi zitandukanye ariko nanone ntituvuga dutyo hari ibinyamakuru bikura hari n'abanyamakuru bashobora kuba bamaze imyaka 20 ku kigo kimwe ubundi kuva mu kazi k'umukozi uwo ari wese turetse n'umunyamakuru haba hari impamvu nyinshi kuba atishimiye uko afashwe kuba yabonye ahandi ashobora gukura menshi cyangwa kuba ashaka guhindura umwuga zo ni impamvu zishobora gushyira ku munyamakuru cyangwa undi mukozi wese uyu munsi vora reka nongeye nyihinduye kuwafata ku mavuta gakeya nahoze mvuga n'ubundi ngo mumeze nk'abantu ba videyo muri periode imeze nk'ari imwe mu nkundo ya flash hariya fata ntabwo nigeze ngira umugisha wo kuza kuganira nawe nyuma ya kamera ngo menye ngo wowe byari bitewe n'iki wenda n'uruhande rwa Scovia twa turimo kumvaho ariko nawe ufite impamvu nyirizina ushobora kubabwira abantu bavuga uti byagenze gutya na gutya cyangwa se muri rusange gutya gutya icya mbere muri Jonas Scovia yo uri umuntu muri kariyeri zose ufite passion ugira n'umutima wo gufasha kubera ko ahanini ugera kuri ibyo bintu nawe ufite abantu bagufashije so ayo maraso rero kurwaniramo yo kumva ko hari undi munyamakuru ugomba gufasha
biragoranye cyane noneho kumufasha mu kinyamakuru cy'abandi nko kuba nakuzana mu kiganiro cyanjye ngo nge ubushobozi bwawe ndabuzi passion mfite ndayizi ariko kuzajya kubyumvisha boss nguze mu kiganiro cyanjye ni ikibazo gikomeye biroroshye cyane kano kanyo wanjye kuri 3D kuba naza n'uwo nshaka we yego biroroshye kuba naza mu ruwo nshaka wese ngira ngo umaze kubona abanyamakuru bamaze kuzamukira kuri 3D ikuntu bangana ariko ikindi kintu yagarutse na mikoro abanyamakuru mu Rwanda imishahara ni ikibazo gikomeye ntabwo bikunda kugarukwaho na n'abantu benshi babigarukaho ngo babyinjiremo cyane ariko buriya mu bitangazamakuru byose biri mu Rwanda abantu babikorera siko bahembwa sanga ikinyamakuru gifite abantu 10 hahembwa batatu umwe ari ufite kontra so kuba muri izo situation kandi ubizi neza ko ufite tara urimo urakura buri mwaka urabyara buri mwaka menerval iriyongera essence iriyongera ibiryo biriyongera ukoze imyaka 6 amafaranga wahereyeho niyo ukiriho kuzamurwa ko umunyamakuru ni ibintu bitajya biba ibyo byose rero bikurwaniramo igisubizo cyiza rero utarinze kujya kwandavura no mukoresha no kumusezera ukamushimira iminsi mwabanye ugahitamo kujya ku muhanda nawe ugatangira kuzunguza agataro kawe so ikintu nishimira nuko iterambere ry'ibi bintu rimo ratera hejuru cyane abantu bavuye aho babaga bakora media zabo aka kanya media zabo ziri on trend ariko nubwo ziri on trend hari byinshi nanone bikeneye gukemuka kubera ko izi media zacu za online ntago mu buyobozi bazifata nka media ziri mass media ntago bazifata nka radio cyangwa amateleviziyo icyo kintu rero nicyo tugomba kurwanya nacyo kubera ko kera abantu bari bazi ko abantu bakorera kuri YouTube n'abamateri aka kanya YouTube byarahindutse iriho abantu bizitangazamakuru iriho abantu shaka kubutari zitangazamakuru ariko ufite experience y'imyaka 10 mu tangazamakuru iyo challenge rero nayo umuntu aracyarwana nayo niho nari nimo kuzamukira mvuga nti akomye kuri YouTube n'abanyamakuru ndetse no gusezera kuri ibyo bitangazamakuru bikomeye mitavuga ngo nago dufite impungenge ko buri muntu wese arimo arabyuka mu gitondo kubera ko YouTube hano mu Rwanda imirafatwa nk'umuyoboro ibuze kuza gufasha abantu kubaho kandi nanone ibuze gutanga ubutumwa kabone nubwo bwaba bufututse kuko buri wese ahitamo hashaka ukaza kumenya ibyo ukuramo mu gitondo areba kuri mama rwa gasabo ahita njya kuri 3D nkareba ibiriho ahita njya hariya nkaza kusigana challenge yo kuvuga ngo ndaza gukura iyo umwimerere nyawo bamwe bizitangazamakuru baza gufata umwanya wo kuvuga ngo nseze kubitangazamakuru runaka ngiye kwikorera kugira ngo ngire ibyo ntanga bifatika narabyize mu gitondo umuntu arabyuka ndavuga ngo nanye mfunguye cano ngiye gutanga ibintu murabona atari challenge ihari cyane yaba no kugihugu cyangwa se kwitangazamakuru muri rusange ko hari abantu barimo gukora kuri uyu muyoboro batarize n'iryo tangazamakuru sinzi niba turi buburane kwiga no kutiga yego ariko turaza kureba ubundi niki kirimo kuba iyo turimo kuvuga cano kamera ku gitangazamakuru cya leta RTV RBN ubundi nayo iri kuri YouTube yego iri kuri frequency radio ibona kuri n'application irakora nk'ibyo abandi bashobora gukora yego ikitandukaniye ngo n'ibinyamakuru biri online nuko yo itari online gusa n'abari kuri frequency babasha kumva ariko nayo yisanze igomba kuza online n'urugero ngewe inshuro zose narebye televiziyo byasabaga kuba ari kuri weekend cyangwa ninjoro ninjiye mu rugo noneho utekereza ushobora kuba ninjira amasaha yagiye kurenzaho muri salo nta muntu ugihari uwo muntu ashobora kumara icyumweru atarareba televiziyo kuvuga ngo icyo twita televiziyo screen yego iyo screen iri iwawe muri salo ari utegereje kumenyeraho amakuru wagira ibibazo ahandi hantu hashoboka ni umuntu utwara imodoka iyo ari mu muhanda agenda nibwo ashobora kumva radiyo ariko niba yagiye ku kazi mu gitondo yumva radiyo agaparika akaba ari bigeze 3 z'ijoro atarasubira mu modoka atarajya no mu rugo ngo arebe arabasigaye online honyine barayo masaha hari abantu benshi bari hehe bari online kubashobora kubona internet rero nonaho ikibazo gihari ntabwo ari aho amakuru atambukira ntekereza ko yaba umushinga amategeko mu Rwanda yaba n'undi wese yaba n'ushaka ineza y'igihugu n'iy'abanyarwanda ntabwo ikibazo ari aho amakuru atambukira ahubwo ikibazo amakuru arimo gutambuka ni ayahe katurebe umwuga w'itangazamakuru hari amategeko abigenga tugira bibiliya niko mbyita utu dutabo twanditswe na RMC Rwanda Media Commission
harimo amahame y'umwuga yego niyo yarenzeho ushobora gufunga umwuka ukavuga uti kantegereze ndebe niba hari uwabivuze niba ntawe imana iramfashije ariko iyo umutima nama wawe nakubwiye ko icyo kintu ni byiza ko kiganiro gikurikiye ukosora kuburyo yagize n'ukurega ikosa umubwira uti nanjye nararyumvise ndakosora uwo muntu hari icyo yababangamye oya ni iki kivuga ni iki rero kuba umuntu yabyuka agafungura channel YouTube yafungura blog yajya kuri Facebook yajya kuri Twitter n'ahandi hose Instagram n'ahandi hose haca amakuru cyangwa ibitekerezo by'umuntu ntacyo hatwaye aho icyo tugomba kureba ibitekerezo birimo gutambuka birimo biravuga iki arabiburwango aratuma abantu babibigande badakora imirimo ibatunga arahamagara abantu kunywa ibiyobyabwenge arakora ibikoro aratanga ubutumwa bwangiza society uwo muntu ntabwo ikibazo ari uko yabaye umunyamakuru wo kuri YouTube ntekereza ko nubwo yababivugira muri studio za Arabia yafatikirana yakurikirana ndetse na Arabia byaba ngombwa ruri gatanga igihano yego bityo rero igihe cyose umuntu arimo gukora ikintu kibi ntabwo ikibazo araho yagikoreye ikiba iki mu kinyarwanda cyo twita icyita rusange mu bubi ni cyakozwe ntekereza ko nushinga amategeko nukurikirana ibyaha yagiye kureba areba igikorwa umugambi n'ingaruka kiri bugire yego naho ni nayo mpamvu umuntu ashobora kuba ya umuntu bamuhana ko yagambiriye gukora icyaha kandi ataragikora tentative noneho nawe wakubaza ngo ikibazo ntabwo ari YouTube yifite amategeko yayo njyewe njya nkurikira inkuru z'intambara hirya hakurya hano amakuru arangira ariko ndaza nkababwira ngo abantu bapfuye simbasha kwerekana amafoto kandi mfite amavideo ya nayiti z'abantu biteba Google ntiyabyemera yego icyo rero nicyo dusabwa cyonyine cyo kumenya ngo umuntu wese urimo kuvuga abantu bakamwumva mu Rwanda akwiye kubavuga iki icyo atavuga iki kuko Google ntiyitaye ku rurimi mvuga ariko amafoto yanjye iraya judging kabisa sinuzo ziyakora ziyafata se harubwo ari umuntu wica yareba ni robo n'amarobo robo irareba ikabona video nashyizeho zirerekana maraso ikampu so content nicyo kibazo ariko ngiye ahantu mfite ikibazo usanga reka twigaruke nkanje kuri kuri department yanjye kubirebana n'imyidagaduro urabona aka kanya mbere twari dusanzwe tuzi ko abanyamakuru bakunda kugira ingaro z'amakuru bakora abenshi bakora inkuru za politiki ariko aka kanya nujya kureba abanyamakuru bita baribu kano kanya abenshi urasanga arabimyidagaduro sibyo iki kibazo kimaze gufata indi ntera ku byamamare kubera ko niba uri icyamamare uri kuri spotlight niba uri kuri spotlight ukora amakuru kanakorerwaho amakuru menshi njyewe ikintu numvana n'ibyamamare nuko kuba umunyamakuru yagukozeho inkuru ijyanye n'ubwo bwamamare bwawe ntabwo igisubizo ari ukujya muri ribu kubera ko uwo muntu ni wamuhamagaye mubwira ati nkuru wankozeho ntabyuze dore ukuntu bimeze icyo ni kimwe icya kabiri byamamare ntabwo byita abatelefoni Scovia komfite inkuru ivuga gutya na gutya urayimbwira iki ati wapi akagukupa message nayisubiza nsi yagukupa inkuru ntiba yuzuye nyine inkuru iruzuye nicyo ngiho rero nari ngiye kujya inkuru iruzuye ngewe ndayisohoye iko none ngewe umuvugizi wa leta ndamuhamagaye n'urugero ndamubaza ikibazo akantu iko inkuru ibarangiye None umuntu agahita yirukanyira muri ribu fata ku mavuta yamvuze ibibintu hanyuma se wigezeyo ntubere kuti nawe namuhaye umwanya nk'uko medi ivuga ntabwo yashubije ni ikibazo gikomeye nanone muri ribu kubera ko ahandi naho bigeze usanga abagenzacyaha bari muri modu nk'iy'abashinjacyaha aha arakwakira none se wewe wabahimye nawe ukajya ugenda uri nk'avuga ni uko bimeze n'ubundi urumva niba wewe wabaye umushinjacyaha genda uri nk'avuga cyane rwose na gushinja umwavoka shinjura ariko nanone akantu nanone nshaka gusoreza kuri iyo ngingo ribu imikoranire yayo na RMC bundi ni Escovi icyo kintu hari ikintu wakimbwira ntekereza ko imikoranire ya RMC sindi buvugira RMC cyangwa ribu ariko imikoranire yayo nayo ni nk'iyifitanye n'ibindi bigo bisanzwe ntabwo hari umwihariko hagati ya RMC na ribu ngo bagirana amasezerano yihariye kurusha uko ribu yakorana n'akarere cyangwa na kampani yanjye
hari ibintu bibiri ubundi muri hari amakosa sibyo ariko hari nibyaha sibyo kadutanga urugero uciye ku mupolisi akaguhagarika ati ufitemo umwenda mu gihe urimo kuvuga akakubwira ati ariko ugira ubwenge uri umusazi wenda akagutuka ibitutsi icyo gihe ufite ibimenyetso byerekana ko ari ubwo buryo yabikoze ntabwo yakoze ikosa yakoze icyaha ariko ahagaze akagutinza akavuga ati buretse ndacyareba ndaza kuba nkukurira bikakurambira nabyo ukabibonera ibimenyetso ubuyobozi bwe bukabimenya yakoze ikosa bamurega mu buryo bwa disipurine kutasuha abaturage serivisi yihuta yego umunyamakuru rero sinekeza ko polisi ribu na RMC bikwiye kugirana imikoranire yihariye kuko umunyamakuru akwiye gukomeza akaba umukozi ukora ntabwo akwiye kuguma ari umuntu wihariye muri sosiyete ahubwo igihari akora iki naguha urugero turi mwibuka uyu munsi ni senateri bwana Evode avuga ngo abanyamakuru ni mihirimbire hari habaye iki hari impaka zikomeye mu nteko bagiye kuvugura itegeko bavugaga ku itegeko rijyanye no gusebanya no gutukana bakavuga ngo hari ibyo tutagomba kuvuga ku mibere ku bayobozi ngira ngo n'iki kigo gishinzwe kurinda amakuru y'abantu mu ikoranabuhanga risa cyangwa resizing abantu bamba bare niba mbyitiranyije sinibuka ubure ubuzima bwa muntu cyangwa umuntu akwiye kugira ubuzima udahangarwa ku buzima bwe itegeko nshinga rivuga ngo umuntu n'uw'igitinyiro kandi akubahwa rero kuba waba umunyamakuru ujyewe icyo nemera ukwiye kuvuga amakuru kurenza kuvuga umuntu ariko abantu kuko ntazi kesi by kesi ngo tuyiganire ariko abantu bareba icyabaye cyari icyaha cyangwa cyari ikosa ariko kuvuga ngo RMC ikorane na ribu yego nibyo RMC ishobora guhamagara ikaza igasobanura RIB ikavuga iti ibyo muvuga mwe murabibona nk'icyaha ariko mu buryo bw'amahame y'umwuga yakoze ikosa aho ngaho niho nashakaga kugaruka intervention ya RMC ni iyihe kuri iri funga n'ifungurwa rya hato na hato ku banyamakuru ku munyamakuru w'umwuga ufite ibyangombwa bya RMC uko biri kose rirashoboka kubera ko njye nagiye kubaza kuri RMC mugenzi wacu Theo agifatwa ukwezi yego ntabwo nari mfite uburyo bundi bwihari ariko nagiye kubaza umunyamategeko muri nta bundi buryo nari mfite bwo kumenya icyabaye kuri Theo RIB yaduhaye ryatangaza mwese mwabonye yafatiwe mu cyuho akekwaho ruswa ngo adatangaza inkuru akadomo iyo nkuru rero sinajya kubaza umugore kuko si umunyamakuru nsigara ntafite umuntu wo kubaza ayo makuru afatiwe icyabaye noneho ngiye njya ku RMC mbaza umudamu haruka rushinzwe amategeko nyine muri RMC aravuga tubiganiraho nyine biraho ariko mbibaza nk'umunyamakuru mugenzi wanjye kuko bora mu Kinyarwanda bavuga ngo biri yisuka bihiri umwini byo toteri isuka ntago wapfa guceceka ngo ureke kumenya akavuga ati cyaha cyaruswa kiraha akakumva nyine ariko akavuga nk'abantu ariko nubwo yaba yafashe ruswa katwemere ko yafashe nk'uko RIBU none ivuga ko ari cyakekwa cyangwa atanayifashe ariko harazamo ikintu cyitwa ngo adatangaza inkuru nubwo icyabaye mu mategeko y'u Rwanda cyitwa icyaha ariko akeneye ubufasha bukomoka kuri iki kigo mu buryo bw'amategeko cyane I think ko niba ntibeshye bashobora kuba banaratanze umunyamategeko wo kumwunganira gukurikirana mu bufatanye na RAF Legal Aid Forum nuvuga ngo rero n'umunyamakuru ukurikiranyweho umwuga ngicyo nabwira abanyamakuru nuko mwamenya ko RAF ihari mukanayandikira mukayisaba mbere yo kwitaho turasaba RMC nidufashe niba uri umunyamakuru kuko nabo basaba press card yego bakagufasha harimo ibintu byinshi byo ariko nanone njye nemera ko haribaye hari ibyo RIB idakora neza nkikwiye kubikora iryo ariko nanone ntabwo mvuga ngo Sikovia cyangwa fata ubu udakwiye kuba hari fata wo usengera njye gusomera cyanditse umukristo wahise ndumukristo na dini ngiye ndumukristo iyo bashaka umuntu yashaka gutukura avuga ngo runaka ntagira idini oya uzimpamvu se oya ntayo nshaka bari nikubwira impamvu andega hari gihe bigucanga navukiye mu Gatolika usazi yeze bavanze n'abarokore nshaka mu badive urumva nuko nyine ndi inshuti zanjye ni abasilamu
urumva nyine kubera ko nta bivugira na gatogo nuko nabivugira kuri mikoro ariko ubundi ubundi iyo haba atari kuri mikoro nakavuze ngo nikibura burya kuri mikoro ntabwo nabivuga wari ugiye kumuhikirwa icyo nari ngiye kubwira rero nanone ko twongeye tugaruke bibiliya niyivuga ngo ese dukore ibyaha kugira ngo ubuntu busabe oya nanone nta kintu waba uri gukosora kwitaba ribuge ntabwo ndi bubigira ikibazo ahubwo iyo nyitabye ribi ndega iki indwara guti gutritinga guti intwa indega icyaha cyangwa indega amakosa y'umwuga cyangwa si irakubaza ahubwo ahubwo se ribi mfashe iki hagati yanjye n'umuntu dufitanye ikibazo ribu ntabwo ari urwego rw'ubwunzi please mese mu rwego rw'ubugenzacyaha none se ntabashinjacyaha navuze ko ari ukugenza icyaha mu bugenzacyaha kandi n'ubugenzacyaha ashobora no kubunga Mariya Makire yigeze kubisaba amategeko avuga ko uwungu wakoze icyaha n'uwagikorewe abakoze icyaha none se mubu nkuri narakwambuye ukanjyana muri ribu wagera muri ribu ntabwo bikurikiranwa muri ribu keretse wanyambuye ukankubita ugafata wowe ikibazo unafite ukora cya kindi vode yabwiye depite senateri yabwiye depite Frank ati ubundi kuvugana n'umunyamategeko ni nko kwiyahura utari we wowe wiyahura kuri ribu utari umunyamategeko wowe ujyana avoka wowe avoka ndamufite turanitiranwa yitwa Fata Ikaramu nitwa Fata ku mavuta akitwa Fata Ikaramu yewe namenye impamvu uhorayo uwo niwe mwavoka wa akantu kose avoka wakabonamo icyaha akantu kose avoka wawe ahita abona ko uburenganzira bwawe bwahutajwe niyo mpamvu uhora kuri ribu oya si yo mpamvu ahubwo impamvu ni imyumvire y'ibyamamare mu bihugu byateye imbere niba koko turi mu nzira y'amajyambere ntabwo tuzaba mu majyambere mu mihanda n'ibitaro n'amashuri gusa tugomba kugira amajyambere kuri department yose no mu myumvire yacu amajyambere akazamo rero tujya kuri department yacu y'imyidagaduro yego turebe indi myidagaduro ku nikorwa hanze turebe amakuru y'ibyamamare kwanze niba uri icyamamare ubuzima bwawe n'ubwambure ni nk'umubiri wa karubanda uri ku karubanda hanze aba n'abapaparazi noneho bakurikira ibyamamare n'amapare n'amakamera akagukurikira umunsi wose ese ubundi muvunyi yavuye mu rugo bigenda bite ariko aka kanya uraza kuvuga ko umuntu atwite yitegura kubyara agahita gutwara muri ribu kandi aratwite koko kandi koko yagiye kukurega muri ribu iyo ndayifite bayibo ribu bakagutumiza nabo tabye ico cya ribu bakagutumiza ngo ino sabantu ukuntu bavuze inza z'abantu zishaka wiki siyo makuru sa makuru se no se mvuga ya makuru ko navuga makuru ya economy ko ntari umupolitisier ko mvuga makuru y'ibyamamare Skovi uri icyamamare ubu n'utwita kano kanya se nzabiceceka nimbivuga uranwara kuri ribu ngo yavuze ngo ndatwite kandi kuri ribu uhita byo kwibona gutwita Skovi yabatirishije icyo kizaba ari ikibazo ni ikibazo nyine n'usinya kontra ukaduhisha ukavuga ati okay Skovi yasinye contract tuvuge na Rugende iri mu nyungu rusange se ahubwo se uvuze Rugende bose arishyura ajibe narayataga ariko muri ya Rugende ikeneye umuvugizi nka Skovi Nubushize twarabwiye ngo yaguze ikintu birawe kandi ubusikovye yawe reka noneho muhindi devoir sawa arishyura ngo yewe mba umuvugizi bampa amafaranga n'ubundi nta kipe iteze kujya mu gikombe cy'isi nta cyafu urumva n'ubundi ni ugukinira hano bikarangirira hano reka ubwire aka kantu bazagakate nuramukubonye ako kazi tuzakibuke twijare uvuge uti mwamejeje akazi reka tunywe agacupa yewe namuhaye devoir ndamubwira waretse kwanduranya na kavukire zo mu biryogo nkugura harasinga abantu ko bahavukiye kubera iki ese wabavukiye se mbese umuntu ufana kiyovu wese bisaba ngo ahavukire ariko niyo nkomoko nkukoreye tuvani wa Nyanza mukura niyi butare buri kintu uragakigira inkomoko ye cy'abantu bashaka gukwepa inkomoko zabo wamuhaye devoir njyewe navukiye mu Gitega nabaye mu sekirite nogeje ibyombo ariko kano kandi umunyamakuru ukunzwe kandi ugezweho mu gihugu reka da uzi ko wajyaga bakumbwira ntarakubona ukomeze ubona iyo fata bwira Juvenal ati wavuye muri ariya matiku y'abayovu niba kuvuga ko Kiyovu Sport imaze kukurya amamiliyoni n'amamiliyoni dufite ibyiciro ubungubu Ferwafa yazanye n'icya gatatu
hari cya kabiri hari cya gatatu ayo makipe 90% yose ni abafatanyabikorwa agira ntaba perezida agira abafite amafaranga waguze ikipe ukayishyira hari kagitutsindira kiyuva manywa nijoro tukabibona yarayumvishe inama yaguze ikipe nyuma y'imistandatu yahisagura rugero none rero nyuma kumva iyo inama Juvenal nkuko bizi ko fata ku mavuta ari umuvugizi wa Gorilla avuga Gorilla ukayumva ingagi nkuru mu murwa ko kigatitiza gasenyi tukayikubita wahaye akazi Skovi nyakuba ubwana Juvenal uyu mugore akavuga ari kijyana nyakuba avuga ari kumvikana rugende bwacya yageze imahanga rugende yatitiza makipe ibaze Skovi ari kuvugira rugende cyaba ari ibibazo yiyongeye kubindi ese Skovi yawe ari tayari kuba umuvugizi wayo basanzwe ari umuvugizi rusange waranga kuvugira akantu kamwe mu bintu byose wavugiraga si undi umupira hari byuzi Ntaruone ndagukina se. Skombe. Wabwa yagira kuri kangaye. Ariko Skombe yarabikurikira neza umuntu uvuze ngo nubi na iteze kuzajya muri mondi yare na iteze kujya nanjye bameho ni jeho. Skombe umuntu yaratubwiye ngo ekipe y'igihugu nubundi turabizi yuko iragenda igatsindwa ikagaruka. Nubwo atari hame gusa niko tumenyere niko bigenda. Ataho kugira ngo tuzabona umukinnyi umwe akinye imyaka 15 mu ikipe y'igihugu kandi nta kintu agiye kugenda ngo ayifashe n'ubundi ari ugutsindwa nta kuntu umurwego wo kujya ngo twikure mu bukene bajya basimbura abo bantu bayigiyemo bigamituweli uyu munsi bagafata cumi n'umwe mu gitega bakagenda bakazana iyo purine abakinnyi 11 abasore 11 mu gitega ubuzima bugahinduka bagatwariza miliyoni 20 buri muntu ubutaha twajya gukina bagafata baka wenda kabeza abandi 10 twese tugasaranganya kuri ayo mafaranga aho kugira ngo bajye bafata 11 bazagira imyaka 15 usange barayikubiye n'ubundi ntatsinzwe bari bwo umupira ni competition naga ari ubusabana uwo nyine yaraganiraga ntabwo ari umupira ukwiye kuba umeze gusa nyine umupira wacu buri hari ikintu kiba gikomeye ku gihugu mu gihugu habaye hatari imyidagaduro na siporo abaturage baba bafite ibibazo ariko ntabwo baba bafite ibibazo kurusha uyoboye igihugu kuko abaturage batishima batagira igihe cyo kwidagadura bateza ibibazo byinshi nubayobora nawe agorwa no kuyobora abantu bameze batyo twakwita barakari njya ndeba ari igihe ndeba nk'ukuntu ekipe hano zikinangira ngo induri karota abafana ari benshi nyango na peri na reyo hari igihe nyine mba numva nshaka kumva umujyi ucecetse bakangwa ati reyo na peri byagiye gukina nkahita mfana peri kugira ngo reyo itsindwe umujyi ubone umudendezo hakaba igihe bambwira bati noneho aperi na reyo birakina nti harya aperi nayo yanciyeho isakuze ejo yaratsinze imana imfashe banganye kugira ngo bose basohoke buri umwe afate akamoto gataha nta umenya icyabaye umujyi wose ufite umutekano rubingi se avuga ati imana ngize none polisi ivuga iti kazi ka none karoroshye ariko iyo biriya byishimo abaturage barabikeneye ikindi sinzi siporo irasa nk'idini buriya pasiteri ashobora kuza agasoma icyanditswe n'undi akagisoma bari ahantu hatandukanye tugakunda kumva afata kurusha Skovia kandi bose basobanura ikintu kimwe ariko imvugo rangaje cyangwa language bavugiramo ikaryoha kumva ibyo twita amatwi amagambo aryohera amatwi bigatuma tuyoboka iryo dini kurusha irindi ariko bose bavuga bakaba bavuga ibintu bimwe n'umupira wacu rero dukeneye abantu bawuzi nibura ukaba umupira ukaba ibirori Ken Sakajya hariya akavuga amagambo kera Sadata akihaba nawe akavuga andi ari gushaka ikipe yo kugura yari agiye kugura rugende ngo barabe ababizi fata ntugire ngo ibyo si mbizi nawe akajya hariya akavuga n'abandi noneho ariko tukiga umuco wo kujya impaka ku kirimo kuba aho kujya impaka ku bantu ku buryo niba Kenisi arimo kuvuga ku ikipe ya Rayon Sport ntajye kuvuga perezida wa Rayon Sport nkawe bamubwira ati burya umugore wawe ni mugufi nabonye umukobwa wawe atagira ijisho nabonye umuhungu wawe ejo bundi yarasohotse ku batsinzwe nta kuntu nawe utaba umuswa umuntu ntabwo arimo kuvuga umupira
nyamara bya bintu bibuze gukunda uburyo abantu baganira ku kirimo kuba ikipe yange izagutsinda twatsinze ntuza statistique urazireba mfite abakinnyi bakomeye bimeze gutya baba bya bintu byose muvuga abantu ukuntu muvuga yaba ariko mwakinaga twebwe niko uko mvuga niko duki tuba dufite igikombe cy'isina amagambo rutu turakiri cy'abafitire ejo bundi mwaka utahumura stade amahoro yuzuye nagiye muri cocktail ngo yo kubyakira si waruyirimo sinabonye amafoto Scovia mfite ubutumwa bwawe abantu benshi baranyandikiye nuhura na Scovia umunsi umwe uzamutubariza iki kibazo abano kubera ibiganiro ukora ubusesenguzi ukora ubona ko uri umugore utinyutse utanigwa n'ijambo Ano benshi ano se munda gucabara ariko ufata ku mavuta na uravuga ariko Scovia afite ibintu bawagira ngo bimuri inyuma ngo twavumbuye amakuru ko afite abantu bamuri inyuma uhereye ku mugabo ngafite umugabo ukomeye muri leta umugabo wawe ni general ubusanzwe umuntu umwe baramubajije bati uremera ko uheka umwana mu ruhurwa imbwa bitera umwako atereka da atuko naruhetse munya kwigendera se that's why none wowe hano ndimo ndavuga ngo abayobozi b'amakipe nti barimo kuganira ku mupira baraganira ku buzima bw'abantu none tanje kuzana atiko naruhetse mose byamutwaye none se kare ni biri hanze icyambere biravugwa reka mbahutume icyambere umuryango wanje ntabwo ari mu bigize inkuru nkora yaba ari umupuranto wo ku kigo yaba ari generali sibyo nibasanga inkuru mvuga batabasha kuzumva batazi icyo umugabo wanje akora bazakuze bace niba bumva inkuru bazazumve asinzi ko badafite n'amahitamo yo kureka kumva babishaka batabishaka byo barabyumva to yewe nkora inkuru kuburyo wisanga ushaka kuyumva iyo niyo nkuru ubundi twajyaga tugira abacu ifedi takakubaza musko bingu iyo nkuru wakoze wowe uri mu nzira ugenda utwaye nk'imodoka ukayumva wafungura radio ukayumva ayo nkambwa nti simwe chifedi ntisi uzetse no kuyumva sinanareba aho bayanitse ati nuko rero yijugunye ntabwo turi bugitambutse Iyo nayo nimwe mu ngingo zikura abanyamakuru ku binyamakuru binini bagahita banzira yo kwikorera. Akambwira ati iyo nkuru rero niba uyumva utyo kumva idashyitse. Yireke ni turi buyitambutse. Haraburamo iki rero. Shaka icyo uburamo kugira ngo uzayumve nawe. Ukambwira uti haburaga iki n'icyo. Bika ikidesheje uzajye kuyuzuza. Ibyo bikubayeho ukwezi kumwe abiri. Ukwa gatatu uzuri inkota ya mujya abiri. Ku buryo nawe inkuru wakoze ushaka kuyumva na chief editor wa editing agashaka kuyumva n'umunyamakuru wasomye bari news anchor agashaka kuyisubiramo. Umuturage uri mu isoko akavuga ati yewe ya nkuru bavugagamo akarindwa kwisubiramo ariko yayumvise ntekereza ko umunyamakuru nuko akwiye gukora n'undi mukozi wese akwiye kuvuga ati service ntanze ngiye ahandi bakayima nanye ntabanyuzwe natahamvuga ntuye umuntu arankoreye ubundi ibyo biri ariko ngiye harahantu ariko ngiye harahantu tari kunkomvenka ijana ku ijana icyo ngomba gukomveka niki icyo nemera cyo nuko umugabo wanjye akigiki sibyo se support you right iyo ndayifite ahubwo wowe niba uwo mubana atagushyigikiye banza ukemura ikibazo mufitanye amafoto yaramuye imihanda nta muntu ndi inyuma nkama amafoto ubwo se murumva ubwo mudafite sapoti zikomeye umva icya kabiri kuvuga ngo umugabo wanjye arakomeye arakomeye kuko aruta abandi bagabo bose hano mu buryo bw'abagabo cyane mu buryo bw'abagabo ntuze kuza kubifata mu bundi buryo mu buryo bw'abagabo yirukanka isaha mu buryo bw'abagabo umugabo wanjye aruta abandi bose kuko ariyo mpamvu nashaka ajye nahatambika kuko niyo mahita mu sibyo cyapa tagirwa kujya kuyobya twikomeza hatazwe banza wumve icyo abantu bacyumve neza nazongera no kukijujura ibyo nibazongera no kubijujura niyo mpamvu mbizaje ewa nari nabona umuntu bibaza iyo saga yagombaga kuba kiriya kugira ngo abantu bose ariko siko mvuga kuri ibi bimeze gutya hanze gutya nubwo mwumva mbivuga nimugire ngo ndabikunze harimo no kuba munsuzuguye kuko ntabwo hari ibibazo ubundi twe kuba tutaganira njyewe rero fata ku mavuta n'ibyo nzira ibivugwa ku muhanda arabizana babinkiraho iyo bitari mu nyungu rusange se wowe kucyubiza ni inyungu rusange kuba abanyarwanda bose bakwibaza icyo kintu Scovia ubu abatari babizi ninde warayatariye hano kuba babimenye se ninde uri butaha n'ibyo kurya atakoze
ariko kirabakira nako bazongera kukiganira ari kibazo cyakiri mwifata ibintu by'abantu badafite icyo bakora ngo mu bari byo muganira umushaka inkuru oya Scovi reka ngubwire ikintu kimwe ibintu bishobora guhindura inshingano zitangaza makuru azibuka urazibuka harimo kwigisha kumenyesha no gutuma abantu bidagadura niba ushaka kwidagadura ajya kuri wa wundi uririmba ya ndirimbo ngo harimo umukobwa uvuga ndagaswa yitwa Itaya Wacu Bruce Melody Munyakazi arakubita n'umuvuga w'urero agiye gutwara Tres Awards ariko ushaka kandi raba n'ese uraba nta yindi ndirimbo nzi nziye wose urumva ko ari umustar iyo ni urumva urumva nge niyo nzi aho ngo niba ushaka kumenya uko nawe bakana wumenyeho iriya ndirimbo nyine umbindagana wumenyeho ntabwo nzi uko yitwa ariko harimo harimo akantu kavuga ngo ako ngako kandagaswa ariko cyangwa indirimbo y'ubwayo ni ndagaswa ntabwo mbi ariko ifite ubutumwa bukomeye ikibazo abantu mwumva ingoma mukabyina ntimwumva amagambo iriya ndirimbo gye narayumvise uri muri bibaza hari umubyeyi ufite umwana w'umukobwa umeze nkuriya uvuga ndagaswa ukibazo ntabwo ari kwenda kuvuga ndagaswa nta nubwo icyo aricyo gikomeye ibigabo by'ibijeya oya tuve ku by'ibigabo ukuntu yihinduranye rega rihinduranya njyewe iriya ndirimbo nayo mvuze ndavuga ngo niba hari umubyeyi uhetse umwana umeze nkuriya amabere yanjye yari ko abasoma buri kanya ntabwo dukwiye kuba dufite abakobwa bameze kuriya sinzi uko indirimbo n'ibirangira agaragaza ikintu ikintu yibagiwemo mu ngeso z'abari abakobwa bateye kura dufite ngewe ndababo yibagiwe hipaki y'ifege cyangwa ipaki y'itabi ntabwo yabimenya byose rega ubwo nayo yari yagerageje ubu ngubu ngo umukobwa w'umusirimu agendana ipaki y'itabi yadafite siga ariko n'umuhungu ntakwiye kuyigenda wifite wese ari mu baraho nanze kuvuga uko byitwa rero niba ushaka kwidagadura ujya kureba uwakubwira ibyita mute kapera ni kakikuna ntambi ayiririmbiyo hanyuma nitugaruka tuze dusome ngo amategeko avuga iki uje mu cyiciro cyo kwigisha nituza ku cya gatatu tuze kuvuga ngo nyakubahwa perezida wa repubulika yaraye avuze ko kumenyesha uburangije akazi ibirenze ibyo itabatsiyeri nyine se kubamenyesha ko bivuga ko Scovi afite umugabo ukomeye umugabo wanjye arakomeye niyo mpamvu mu bagabo bari mu Rwanda ntibuka uko mungana ari we ndarana nawe ubwo se hadakomeye ni cyakoze urabahaye akira akira rwose kibaye kiriya kibaye kiriya nanjye ndanyuze kwa tuntu bashushuri impande n'impande nta rindi support irahari kubera ko arashyigikiwe n'urugo rwe tuve ku by'urugo noneho tugaruke mu by'akazi ufite support y'amategeko cyane ibyo nkora niba bikurikije amategeko nemerewe kubikora iyo nyarenzeho barampamagara libira nzabonije kuba ntarajyayo sindayarengaho kandi ngiye nemera kubera ko nkora ngomba no gukosa cyane umuntu ukora ni ukosa gusa singamiriye gukosa ariko umuntu nakubwira ngo runaka yaguye yagendaga kamemu ntiyari aryamye wari uryamye wenda igikomeye yakora yagona ikindi cyo sinakivuga icyokoza kabisa ahubwo ni ukubanza kureba wakoze ikosa rigambiriwe wakoze icyaha ugambiriye cyangwa wisanze hari ibyo ukora utateganyaga gukora wowe ukumva birisanzwe ariko babikubwira bavuga uti ntabwo bishoboka kumbe byari ibi ugataha ariko urumva nk'ibintu byafata uguma yitaba urumva baramubwira ntiyumve fata reka tubizamurireho urumva ibyo fata yarazamukiyeho turaza kubikomatanya nasaga imaze iminsi ya Miss Jolly bantu barimo kuvuga batari kose ko tubona wagira ngo nawe hari indi sapoti muri inyuma imusunika abandi bakaza gusesengura ngo batari ibyo avuga nibyo ahubwo uri buze kugaragaza ibyo avuga ko atari byo nawe aze kuza kutwereka yuko afite indi sapoti muri inyuma kuri iyi kesi nimo ndatekereza ko dukwiye kubivugaho muri ubu buryo kimwe n'izindi yego abantu nibagerageze bajye impaka ku bitekerezo ndasubira ku cyo nari maze kuvuga be kujya impaka ku bantu ibyo bitekerezo bigaruka ku bantu Scovi nose bari kuvuga ibiti bari kuvuga imodoka none reka nkubwire turi kuvuga kuri saga tuvuge twebwe niba turimo kuvuga ku byabereye mu rukiko yego reka tuvuge uko umushinjacyaha yavuze uko umwavoka yavuze uko umucamanza yafashe icyemezo noneho dusomemo n'amategeko tunabihuza n'ibindi twiyeze kumenya izo mpaka zize ku kibuga turwane urwane n'ibitekerezo izo mpaka rero nizo zivamo nyine za angle z'uko abantu noneho babyumva nuko byagenze kuri ariko hari amakuru avugwa ko uriya muntu ari ubiri inyuma abantu iyo murimo kuvuga mwinavuga ngo hari amakuru ikitangaje nuko bamwe mu barimo kubirwaniramo ntawe nabonye mu rukiko kandi kopi y'uru rubanza ntirasohoka kugeza ubu hashize iminsi itanu ntarayibona ndacyayihiga
murimo murarwana mwese nta wageze mu rukiko Miss Jolly ntabwo bamuvuga mu nkuru twumvise ku mihanda Miss Jolly twamwumvise mu rukiko umucamanza asoma icyemezo cy'urukiko avuga ko hari copy ya message itagaragara iva kwa Kid ijya kuwakorewe icyaha bahaye code ariko ikagaragara muri telefone ya Miss Jolly ariko umushinja cyaha kayizana nk'ikimenyetso bayijyaho impaka kuvuga Jolly rero icyo gihe mu rubanza ntabwo byari bitangaje kuko yavugiwe mu rukiko yego ahubwo ikiri bube ikibazo nuko ndi mvuga Jolly mvuga ngo umuntu baturanye watumye wo baturanye ntiyavuzwe mu rukiko mister sibyo ariko Jolly yo message yavuzwe nge kuza nkibaza ngo iyi message yavuye he ntabwo ari igitangaza kuko byabereye mu rukiko nanagarutseho ndanavuga ngo abantu bagize bate biriya bintu byose dushobora no kubivuga hano twese tukavuga hagashyu ariko iyo bigeza abo bamuri inyuma muvuga mukeka ko bahari na Jolly ubwe kugeza ubuge sinabafata nk'ikibazo babaye abo bantu bari inyuma ya Jolly na Jolly ahari ubutabera bukaba cyangwa ubucamanza bukaba butabasha kubona ukuri ku kiburano bukabona Jolly nabo bantu twaba dufite ikibazo nicyo twasuzuma aho gusuzuma bari inyuma tutarimo kureba tugasuzuma na Jolly ngo ahagaze atundi n'indi umuhagazeho nidusuzume ibirimo kuba biraba mu buryo buri bwo cyangwa se ibyo byaha byarakozwe ntibyakozwe ntibyakozwe cyo kintu nange nakigarutseho ubwo Jolly koko niba ari nawe wareze wanatangije ibyo bintu ibyo yavuze nibyo sibyo icyambere tugomba no kumenya iyo uvuze ko harimo kuba icyaha ntabwo ari wowe ukwiye kugira ikibazo ahubwo ibyo navuze twageze mu rukiko dusanga birahari dusanze bidahari umuntu yavugije induru ntabwo ari usobanura imikorere y'icyaha warahuruza ahubwo we wahuruye wasanze induru umuvuduko nayivugirizaga ngo ngarabaye kuki se none wavugije induru ari wabaye ikibazo ntari bubure mu nkuru yacu tuyivuga cyangwa kuko niwe wayivugije induru ariko nanone ntari bube victim ariko ntabwo abi ikibazo cy'induru ni Kuko umuntu ashobora guhurura ati nimudutabara abantu baraduteye wagira utya apolisi igahura n'izindi nzego zahajya zituya wikanze abanyerondo ariko kuvuza induru ntabwo byabaye icyaha kuko wahuruzaga kandi koko barahageze basanga hari icyo wari wikanze hari icyo wabonaga nuko witegereje bagasanga ntacyo cyari gitwaye umwacamanza yafashe ku cyemezo yafashe nubwo yavugaze muri Samare yavugaga ko kubijyanye na ya majwi mwibuka yatangiye avuga hari amajwi ya Prince Kid na Muheto bari mu modoka ayo majwi aho reka wenda na mbanze nkire naye yafashwe na iPhone 14 aho Prince Kid yabwiraga Muheto ko yabuze ababyeyi be asigaranye abavandimwe be ngira ngo yakoresheje indahiro yararahiraga indahiro umugabo avuze ati ndakabura abavandimwe banje twasigaranye nakagombye kuba mbura ababyeyi ariko ntabo mfite urumva anamusaba happiness ijambo happiness ryo rireta ibisodiyo yose icyo kintu rero giriyajwe umucamanza wa mbere yarifasheho icyemezo urukiko rwisumbuye aravuga ati nubwirijwe gishobora kuba ryafashwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko rikaba ritaranitaweho mu bundi buryo bwose amategeko ateganya n'amategeko itegeko rigena amajwi afatwa ku byaha iki cyaha kirimo kuburanwa aha ntabwo bigenwamo nuko ijwi ntiyari sorutereta undi mukomunkumi kuko barikoreshaga nko guhoza ku nkeke birakomeza biraza bigeze mu rukiko rukuru ari high court cyangwa hotkuru umushinja cyaha avuga ko umwa umuyobozi w'urwego rw'ubugenza cyaha abisabye umushinja cyaha mukuru wa Repubulika ko habaho iperereza mu gufata ari amajwi ubwo ijwi noneho rirasa nkaho ku nshuro ya kabiri bemeye ko ryafashwe mu buryo bwemewe n'amategeko biraza ariko rirasuzumwa rirajya rituma umucamanza wa hotkuru nanone arisuzumye ntiyari hagaciro yego ibyo rero ntabwo byari iki kuba tubivugaho ntabwo ari ikibazo kuko birimo birabera mu rukiko kandi twibutsa abantu ko urubanza ruba urukiko ruburanisha mu nyungu rusange yego niyo umuntu yakora icyaha akabura umurega ribu yibwirije cyangwa se kurikirana imikorere y'icyo cyaha kuvuga uko urubanza rwagenze tukavuga bavuzwemo mu rukiko rwa mbere rwisumbuye Jolly ntiyahawe kode yaravuzwe nk'umuntu watanze n'ikirego tugeze mu rukiko rukuru abantu bose babaha kode bamaze kubaha kode icyo gihe umuntu wagarutse avuga ngo bageze kuri Jolly bavuga ko
yakoze amakosa kuko impamvu umushinga amategeko yashyizeho byari kugira ngo Jonathan agarukamo nk'umuntu wumvikanyemo numva ngo rero code umuntu ufata code agasobanura nyirayo nawe arimo arakora amakosa tukirango gatoya n'ubwo ntamenya niba bayifite cyangwa tukirango gatoya nubwo amugani hari giye dukora amakosa tutabizi niba mu rukiko rukuru Jolly yaragaragaye nk'umuntu watanze ikirego kwagaruka mu rukiko rukuru siko agaragara mu rukiko rwisumbuye yagaragaye umuntu watanze ikirego hanyuma tugarutse mu rukiko rukuru tubona ko TGK ari we watanze ikirego hanyuma guhita ufata Jolly ukamuhuza na TGK hari icyaha ukoze kandi n'ubundi byaragaragaye kari we wagitanze kugeza ubu none aho uragikuze ndimo ndabaza ntabwo nari natanya kugikora ndimo ndabaza imagine you are not sure kari Jolly kwa ko nyikode nyine Gufata code rero ukayita umuntu. Kandi nge nko ari mu rukiko. Nubwo abantu barimo kubyita batyo. Iyo wumvisha imikorere y'iyo code, ntabwo uhuye nuko umucamanza wa kera yavuze. Barazihinduranyije ku buryo utashobora kumva ngo ninde bavuga. Birasaba kusoma document kandi ndategeza ko mvuga mwese nta urabona document. Ubundi si kibazo nuko umenye wakoze gucyaha. Cyangwa n'ukumenya icyaha cyakozwe cyangwa kitakozwe ntekereza ko twakabaye tujya impaka ku rubanza rwarangiye twaba tutari ku mucamanza hano kuko iki kiri bavuze batya byagenze bityo ariko nabyo bidasoza tuvuga ngo umucamanza yakoze nabi kuko itegeko rivuga bijyanye n'amarangamutima yacu si ikibazo cy'amarangamutima ko amarangamutima wo ntawe wayashyira mu ntwe isara yafite kuko itegeko rivuga ko icyemezo cy'umucamanza ni itegeko yego itegeko kucyakira no kucyemeza Iyo rero itegeko ryasohotse mwitwaza kutarimenye uraryubahiriza icyakabiri iyo utanyuzwe nuko rimeze ugu muryubahiriza kugeza igihe hazaboneka iriri simbura So ubwo ngo rero abantu bose bari bafite ikibazo kuri kese ya Jolly n'itangaza makuru Icyo itangaza makuru na Jolly na kese y'urubanza nta ntamba ari kwiye kubamo ko dukuye kuri reporting urubanza uyu munsi giye ntegereje gusoma umwanzuro Hareba niba hari inkuru irimo ntangaza ntegereje kumva niba hari uburyo busigaye bwo kujya muri rwa rukiko rw'ubujurire rw'akarengane cyangwa niba nta ruhari urubanza bakavuga ngo ubujurire bwe ntibwemewe rugapfundikirwa hasabwe ku icyemezo umucamanza waho tukuru yafashe cyubahirizwa ariko umunsi kidi azajya mu modoka ajya kuri gereza urubanza rwange ruzaba ruzarurangirizaho rero ahantu bikomereye none Ntabwo bizaba ari inkuru kuko umuntu wakatiwe igihano iyo kirangira atata nta nkuru izabirimo none se mwumvaga yabakora ikindi kintu kikigorana none abasesenguzi na makuru ari hanze Scovia nagahandyeho bari bankombenga mubara abantu nabonye bakoze ibiganiro bavuga ngo kid bamukatiye ari Dubai hari nabandi bakoze ibiganiro bavuga ngo bamukatiye bamufashe mu gitondo hari nabandi bavuga ko akibereye mu rugo bategereje procedure None ibyo bintu bitatu kubizana hano kuri kamera ukabishyira kuri miko. Iyo bimaze kuza bikagucangayikisha nkuko umva wacangayikiwe. Ubaza uwubahiriza itegeko. Iyo umucamanza cyamera umucamanza ntago yavuze ngo iki cyemezo gihere ko cyubahirizwe. Ntabyo yavuze. Bivuze ko umuntu atafatwa. Kuko aba yafashwe yabanyuranyije n'iki umucamanza yagaruka. Yego. Ubwo nsine. Nako bagasobanura. Sinekereza ko bari bumufate. Ubwo abantu bavuga ko yafashwe mu gitondo. Yafatwa se cyemezo kitaraso. Ntabwo byari gukunda byo. Nibyo ikirikiriya ntabwo byashoboka. Ako namwe nimukaje mumufana. Abandi aho bakavuga ngo yagiye Dubai, abandi baba bati ntibakwemerera kugenda ufite biranga n'urukiko. Ni icyo kibazo abantu ntibagafane ngo barengaho ikibuga kiri. Basigare bafanira mu kibira ikibuga kiri musozi. Niba umuntu umucamanza yaratarafata icyemezo wamufata ute uramubaza iki se kugeza isaha ikiba urubanza rwasomirwa amaze gusomirwa hari umucamanza ntiyavuze ngo kandi iki cyemezo gishyirwe mu bikorwa nge nagiye mu isomo ry'urubanza rw'umuntu witwa Bamurike Duwari umucamanza yarasomye yitsa avuga ngo iki cyemezo cyubahirizwe amukatira imyaka 5 muri gereza icyemezo cyubahirizwe kikimara gusoma nagiye kwa Bamurike ibirazira mutwara n'amatera n'ivarisi kuko nyagiye gukurikira icyemezo aho umucamanza cyohereje iyo bataza ni guhari kubari ikindi kibazo kuko ndababwa ni wa muntu nkuko babivuze baragiye mutarara muzi ngaraye muri yangi birarangiye ndamenyesha na hano rero kugisubizo nanonaho ntekereza ko umucamanza atabivuze atyo ntawo kubikora uhari ntekereza ko nagere zitamwakira kuko ntibavuze ngo cyubahirizwe kandi gereze isoma cyagipapuro
wa mwanzu uzanana n'umufungwa utawuzanye ntibabasha kukwakira ligo wagereza ntiyabona hamushyira icya kabiri niba mwibaza baravuze ko yagiye Dubai kuki mutaje koze immigration Nibura hagira umuntu usohora urupapuro atubwiye ati ngiye muri immigration banyeretse ko yagiye. Oya wenda tuvuga ko bakweretse ko wagiye. Andika nk'umunyamakuru nk'uko itegeko riguha ubasha bwo kumenya amakuru. Njyewe runaka nshingiye ku ngingo ya 90. Uko mfite ubasha bwo guhabwa amakuru mu itegeko ryo kubona amakuru. Nyakubahwa si wowe immigration. Neneye. Mwandikiye nkubaza hari amakuru avuga ABCD. Umuntu runaka yaba yarasohotse mu gihugu. None hakubwira ati mu makuru twemerewe gutanga ntidutanga amakuru ku muturage kugenda kwe no kugaruka keretse ari urwego wenda rubifite ububasha bifite ibyo bikurikirana cyo n'igisubizo inkuru yawe ikabiruzuye ukaza kutubwira ibintu bifite ibimenyetso bifatika uzineza mu munyamakuru mwiza uko ari inkuru zicukumbuye umuntu wamwakiriye ku kibuga akakubwira ati kankukatire video mu kibuga akagukubita video Wowe ukayirebesha amaso ukaza ukabivuga abaturabeshye bakuzana bati kuki uvuga ibitarabaye uti ngiye singiye video ko ufite ikimenyetso hanyuma ibisigaye byose murabivugamo bihisemo ariko hari inzira zo kuvuga ibindi bihari kuvuga kwa nahari muzamuhe mwavuganye kubwira ko aryamye nyirubwite we mwavuganye ubundi ahari murahashakira iki wowe uvuga uti bamukatiye kugeza ubu ntituzi niba ari kuri gereza cyangwa yaragiye mu gihugu cyangwa ari ubwo ntirangiye ariko akora avuga ko yaraha nahana Ariko abantu benshi baravuga ngo arafunze abandi bati yagiye Dubai abandi batari mu rugo. Ubuze icyo koze? Mumenyesheje, wigishije mudagadu. Se bicanze byari bicye. Ubwo giye kuri Jajwa FM. Wabiretse se? Nangaye ngoko. Turi kugerageza kwigisha natwe no kurebera hamwe amakuru amazi iminsi kuri social media. Ariko biba bivugwa mugani yo tuvuze ariko Scovi wenda nk'umuntu ushobora kubundushaho gatoya yabo uramire mu itangazo makuru cyangwa se no gutangaza inkuru zifatika iyo umuntu avuze ikintu akavanga ariko ngo biravugwa ko ku munyamakuru abasize irembo rivuga ngo haje ikindi abona aho yinjiriza yego ye gufunga ngo boroke none ariko umuntu avuga ngo amakuru mfite kandi nahagazeho aha ni kuvuga ngo wabirangije kidi ntabwo ari Kigali ubwo si umaze kuvuga utyo ejo aramutse abonetse oya mukanya gatoya ubivuze saa yine wajya kubona ukabona mukanya baratubwiye bati kidi yari ari mu mujyi avuye kureba metre barimo gukora iki none ukabona fact ugaruka kubwira abantu ngo bababeshye nababwiye ko nabihagaze ariko noneho nzanye inkuru wowe ushaka kuvuga uti hari amakuru avuga ko ariko tubonye ayimpamo atarayo dukekeranye ariko ikintu ngiyewe kuri experience maze kugera biravugwa hanza hahiye abantu bari muri blu ayo makuru muri libo ni ikibazo muri match kuri conclusion natanga kuri icyo kintu za biravugwa muri libo ni ikibazo kandi biravugwa Scovia n'ubwo uri kuzikwepa biravugwa zikemura ikibazo nizo zikira ubwambure bw'ikibazo hanze ibintu mbere yuko bibi boostinga bitangirira mu muri biravugwa nyine abantu abaturage niba barimo gukoresha biravugwa wowe aho utandukaniye n'abari muri biravugwa umunyamakuru ariko urumunyamakuru none wahisemo biravugwa ntushobora guhitamo departement biravugwa oya ntabwo baba babaye umunyamakuru kuko muri biravugwa habamo n'ibihuha sibyo se umunyamakuru wagombye kubivuga ari ukubizi ntibi bijana ku ijana ariko ukabuka mu guti ngiyewe namenye ko yaciye ku kibuga nubwo ntamenye indege ko yamujyana ariko niba urufite fact y'uko kibuga yakinyuze cyo yakinyuzemo none wagasigara kumenya ko yagiye saa 5:48 yajyanye na Rwandeya nsinza aho yaragiye yajyanye na Rwandeya bivuga ko ihaguruka i Kigali igarandana ariko ntabwo nzi niba hari transit ifite cyangwa ugenda igerayo aho wabaye umunyamakuru aho wabaye umunyamakuru ariko uraho ngo numvishe ngo yaragiye ngo kandi yagiye na Dubai ukavuga gusa uyu munsi wano umuntu wese wabaza mu munyamakuru muri bano barimo kubivuga baza ngo iki gihugu cyo yagiye Dubai wagikuye biramutse bagize igihugu kwaza imbere y'umucamanza watanga iyi fact nakikuye mu bantu bande amakuru ava mu bantu bande nyine icyo gihe ngiye mba victime y'icyo gihuha ariko ntibikuraho ko igihuha ntabwo wabaye victime ntabwo bikura ko igihuha cyo gihe victime ahubwo wabaye transport wacyo wagitwaye nyine urumva ariko kirahari natwaye igihe ikibazo n'ubugiye ahubwo ugiye mba mubwira iki gihuha kimaze ku munyamakuru icyo twita igihuha n'icyo amategeko yitwa igihuha ni ingenzi ku munyamakuru bigufasha kumenya inkuru nyayo
njye umuntu hari giye ngirana ibibazo n'abantu banyandikiye umuntu akanyandikira akambwira ati urebye ibintu meya yakoze ibindi noke saura kose akamumagara ngo kutanshubije ndamwandi mu bintu wampaye hari cyo wambajije ko wambwiye ati ngo nyine se uko nta bibyumvisha ugira icyo bivugaho rugiye mbivuga iki se ko wabimbwiye ngaye ngo ukoreke iyo ngingo tureke kuyitinda mfite byinshi nshaka kukubaza bivuze ngo genda komeza batari kuribwa ribwa mfite byinshi ndumva nshaka guhindura kubera ko iyo Scovia yagasobanuye neza umuntu utumva ubwo nyine fata waretse nabanza nkahera ku cyanya mbere yuko turenga aho hantu kugira ngo nawe uze kuza kugushora ku ngenera iminota ushobora kuza kumubaza niyo mpamvu ndi kubona ushobora kuza kumubaza ibyawe bikaza kurangira mize mburizwamo ndi ingingo ariko ikiganiro cyabanje imwe ego Scovia ngiye ikintu nshaka kujya mbaze nkubaze ejo nayo ndimo kuganira n'abantu bo banabimbwira uko bona nabavuga wa mugani baramutse bibaye n'ikibazo barambwira batari rwose ko tubona mu bihugu byateye imbere ibi byitwa ko biharanira uburenganzira bw'umugore aha handi ngo yatangiye guhabwa uburenganzira busesuye tukabigeranya na bya bindi byitwa ko bigiheza uburenganzira bw'umugore turimo kubona divorce zirimo kuba nyinshi cyane muri ibi bihugu byitwa ko byatanze uburenganzira busesuye ku mudamu aho ntago gutanga uburenganzira busesuye ku mudamu byaba ari imwe mu nzira zisenya ni mu nzira zerekana impamvu yo kubaka abantu badakwiye kuba bubatse. Nyumvise neza? Ntabwo nsobanukiwe neza. Ni mu buryo bwo kwerekana ko abantu babana batari bakwiye kubana. Kubera ko ntabwo ushobora kumwira ngo uburenganzira watanze umuntu akagira uburenganzira. Ngo nicyo cyabaye ikibazo kurusha kuba hadafite uburenganzira. Kubera ko mu gihugu cyawe abantu ari abanyamahane bakunda kurwana ngo fata icyemezo cyo kubishinzara kugira ngo babure intege muri ibyo byombi wahitamo iki n'abagaburira bakarwana ahubwo nkakemura ibyo exactly niba rero babona uburenganzira bwarateje ibibazo ibibazo byari bisanzwe bihari ahubwo bya bibazo biraza byica bamwe kuko badafite uburenganzira bwaho binyagamburira noneho buje bugiye ku meza twese dukoramo umuntu agakoramo icyo ashaka umunsi nubwo mvuga ngo haje uburenganzira ndacyafite ubwoba bw'uburyo divorce itangwa itangwa nk'ikizamini cya muganga cyabanje kujya muri labo njyewe nafata twahuriye mu mujyi turi abanyamakuru twese afite ka mikoro kera tukigira rikoda zingana na radio ya sonateke yego fata afite kamera ajya kufotora akabanza agapfukama turabanye naho twamenyaniye turubiragiye burakeye turabanye iyo nge nafata tugiye gukora ubukwe twamaze kwemeranya nibwo inshuti mutangira kubibona ariko hari umunsi wa mbere nge nawe twafashe icyemezo mwese mudahari twajyanye amasezerano yanjye hagati yanjye nawe mbere yuko haza amategeko n'ibindi iyo bintu byose turabikosa mwese muraje mu bigiyemo hagiyemo amategeko hagiyemo protocole hagiyemo wowe cyabindi byose dufite kugeza ku munsi wa nyuma wo kubana mu nzu niba izo protocole zirangiye mwese murongera mugasohoka tugasigara mu nzu ngenafata n'amategeko burya amategeko dusigarana mu nzu kuko mu bintu twinjije mu nzu harimo amategeko ya mategeko yari mu nzu yanjye ngenafata tubanye amahoro nta winjira ngo ayabone iyo twatangiye kugirana ikibazo winjira mu nzu usangira ari itegeko uyu musego kaburi itegeko riba ari gutuma nge n'uyu tutagongana yagiye hagati bigakomeza itegeko rika ikagira itegeko kuba mu nzu ritabyemera rigakubita urugi rigasohoka namwe mugahurura mukaza muri huruye kuko mu nzu ryahabaye turaribyiganye nafata rigeraho risohoka mwese muraza ariko twagera ku munsi wo kujya gutandukana ntihaba uburyo bwo kuvuga ngo murashaka gutandukana mute umwe akavuga ati gende emera ko ndashaka gutandukana undi ati ntabwo nshaka ko dutandukana umucinga amategeko yagenye uburyo bwo gusuzuma impamvu yo gutandukana mwabanye kugira ngo umwe yibe iyo yari afite kuko itegeko rivuga kugabana barasuzuma bakareba icyabaye babandi basezerana nyuma y'amezi atandatu bagashaka gutandukana bari bagasanga ntatanga impamvu hari igihe byitwa ko ari proje yakoze yo gusezerana n'umugabo ufite amafaranga cyangwa umugore ngo batandukana mwibi ariko yari afite undi mugabo ibyo byose bakabireba bakabisuzuma ntekereza ko gutanga ahubwo gutandukana bikwiye kwihuta bikasaba kaba bati iyo procedure yo gutandukana itangiye ntikwiye kurenza amezi atatu kuko hariho abicana bakiri muri procedure kubera gutinda kandi ibyo bintu barabitanze byarageze kwa rubanda bizwi icya kabiri nk'uko itegeko rivuga ko kunga uwakoze icyaha n'uwagikorewe ari icyaha inzego z'ibanze zikwiye kurekeraho kunga
cyokoraje avuga ati yankoshereje ansabye imbabazi nakubabarije nta kibazo mfitanye n'uyu mugabo kibazo mfitanye n'uyu mugabo ukuntu yitwara byanjye ni mu mungira inama namwe nk'abantu ibyo bintu kwicana kwabikora ariko umuntu gukubita undi kumwica kumukora igikorwa gishobora guteza ibyago ku buzima bwe ntabwo mukuye ku kibuga ugende urugero nko kuri iriya video ejo bundi nabonye uyikoraho ikiganiro yari akicukiro warangiza ugafata bari abantu ngo ugiye kubunga ukuzi cyaha ngo wafasha akanya ngo reka tubaze tugaragoze bwarasubiye inyuma ashakira umugore we live ubirebe warangiza ngo wowe ugiye kubunga ngo muri wowe kwanga ko haboneka gatanya uri aho deje umaze gusubiza ikibazo wambazagura kishuri mbaze igikurikiye umwanya ngo wayefata fata vora ndayigura ndere mu muziki yacu byo ngibyo twe tubishyize ku ruhande byari bikomeye cyane ubumenyi bwa Scovia ku muziki eh nda jati amata ku fiasa dufite abahanzi kazi benshi harimo nabamaze kuba ba mama butera no restaurant mu suje no mu mama rwose ubona birimo neza kubagore bakora muziki mu Rwanda hari umuntu ukubita ukumva ni sawa abenshi bakurikirana muziki bavuga umuntu uririmba neza mu bakobwa dufite mu Rwanda numwe kwije cyane cyane ikitwa festival itwe wacu muziki maze iminsi iri kuba yabashyize hanze ibugambura buteye hanze kwa ko bakora live iyo uvuga yari irimiba bazenguruka mu turere yamusanze yasanze mpari ariko mfite akazi kenshi sinabireba ya Rubavu nahageze nkerewe ariko abakobwa barimo baririmbye mpari ntabwo nzi icyo mwita kuririmba neza niba ari uburyo amajwi cyangwa ari uburyo abari imbere bareba performance abari aho abaje kureba umuziki uko babitwaye donc kuririmba neza nyine ni definition y'umuziki ni ikintu kiri hanyuma bakunda bari hariya abafana noneho gateranyaho na performance audience audience yabonye ngo ndumva umuhanga mu kumenya ibyo kuririmba cyane ko abesta ibyuma bisakuza kugira ngo nzajye kumva amajwi ngo ni meza cyangwa ni mabi bingora ariko nje kantange igisubizo cyanje ndebeye kuba ari mu kibuga uyu mwana w'umukobwa mutoya wirabura ntari bwibuka uko yitwa wari urimo ubwo si bwiza bwiza uyu ufita kataye gato yararirimbaga abari mu kibuga hose bakagira hejuru icyarimwe bakagaruka kubera ajya urusako rw'ibyuma sinigeze numva ibyo aririmba ariko bari aho banabikupa yabamikoro nkumva barabisubiramo njyewe w'ishisho ryanjye nk'umunyamakuru wari uhagaze aho utari uwa muzika cyangwa imyidagaduro nabonye kubyina mu kibuga cye ku myaka ye aba rwose mugenzi we wundi we nasanze ngira ngo sano yagiyeho ngira ngo njye mu modoka nzamura ibirahuri nitaba telefone ntabwo nabyitayeho ariko wowe naramurebye rero kuvuga ngo ntibaririmba neza cyangwa ntabwo bakunzwe harazamo ibintu bibiri icyambere uriya mwana w'umukobwa yaje kuri stage kubyina cyangwa kuririmba ntabwo twumva indirimbo ntitwumva amagambo ntitwumva uburyo yitwaye turabanza tukajya rero turabanza ikibazo nanone cy'abacuranze muretse gato kuko ibyuma nubwo ari binini bivuga cyane ubundi byakagombye kuba binyura amatwi yawe ariko kubera ko umucuranze ajagaraye nyine ari gucuranga ibintu bikubira se first of all buriya tubanza kumva amajwi cyatubanza kureba wubwe ku giti cyiwe uri hariya arasataranagaragara akantu ku kandi nanze kubyinjiramo cyane njyewe urumva ko impamvu ntari bubisobanure mu buryo mubisobanura ntago mbyitaho ariko nabyitaho buriya nabimenye ariko simbyitaho noneho wa mwana w'umukobwa yaba akigera hariya mbere y'uko mugira ikindi kintu cyose mutekereza mukabaza ngo yambaye ate naho ni ikibazo cya kabiri nari kuganishaho reka mpite nikwinjiramo kuko harahageze Scovia mbabarira ababyeyi benshi njya kubaza ikibazo kandi naza ni igisubizo utakimbajije kigumane nusanga ntacyo ku kibazo gifite akagera hariya mbere y'uko dutekereza ibyo ari muri by'abakora tukabanza kureba indirimbo sorry uko yambaye physical appearance yiwe wowe uri jaji cyangwa urutanga amanota hari amasogonda wamaze ku myambarire ye mu gihe umugabo waje utayitayeho niba atari amarushanwa kuko ari amarushanwa byo wabireba byose ariko akiza umukobwa baranza bakajyaginga uko yambaye mwana arangara bakabanza bakareba niba ibiyisize biringaniye bya bindi bisiga ubwo urimo kandi ubwo yatangiye gucuranga bigatuma utumva uko injyana yatangiye buriya igituma
rimwe na rimwe abanyamakuru bakora ibiganiro navuga ngo biri muri ishu ya politiki n'imibereho y'abaturage nkwiye kuba mfite igisuko gitukura uruhande rumwe ahandi ari umuhondo hacyabaye icyatsi nisize ku buryo ntangira amakuru yanjye mukabanza gucankankirwa n'uko nsa mukajya kusa nkaho mwibuka ibyo mvuga ngeze ku nkuru ya kane nkwiye kwinjira kuri televiziyo ukindeba ugasanga sindimo kugusakuriza mu bwonko ariko uw'imizi iki kuko n'ubundi ashaka ko mwese mujagarara abanza kubacankankisha akwiye kuza akabacankankisha ibyo simbizi noneho wa mwana w'umukobwa indirimbo ya mbere ukayumva mu gice cyabanje kureba uko kuntu rimwe akanabyina haba harimo indirimbo abyina izunguza ikibuno uti ntakabunagira kandi umugabo uzunguza ikibuno ntakabunagira ntabwo byabaye ikibazo ntabwo byabaye ikibazo iyo niyo mpamvu yonyine n'uwaririmbye neza iyo ntambara iroto hakaza indi ikomeye manager yafashe witwa Fata kugira ngo azamutume umuhanzi mwiza mushyirire ku murongo neza ubwe nadakora uburyo bw'uko ashaka ko baryamana abandi barajya batakuye umwana w'umukobwa avuga bati ntabwo wakorana na Fata mutaryamana sha umuntu w'umukobwa umugabo wa manager ati uyu mukobwa kugira ngo yicare atekereze inkuru y'indirimbo uburyo ari wiforomire n'ukuntu ayitangira na melodayiho waracyabanza guhangana n'icyo mu gihe umuhungu ntaki ntabyatekereje ntabirimo nabwiranya nk'umugore n'umugabo bose bagiye kwa muganga mwese no mugiye kubyara ariko ninde uba wumva ibisa n'umugore ngaye ngo hari izindi ntambara rero zimaze iminsi ubwo mbangira ukunda kwibikorera makuru imibereho myiza y'abaturage imiyoborere myiza nakujyanye mu myidagaduro kubera ko wavuze ko n'umunyamakuru muri partize eshatu harimo n'imyidagaduro hari ntambara zimaze iminsi ariko wahitamo uruhande rumwe hari ntambara zimaze iminsi ntabwo utangije Bruce Melody The Benny Medi umuhanga ninde fata ku mavuta yashatse kwica igitaramo cya The Benny Burundi The Benny abarinzi be yarafite abarinzi bane ariko ntabwo byabujije ko yibwa telefone nubwo yibye telefone abo bantu bari bamurinze bose ikibazo ahubwo hafashwe undi muntu izo rwaserera zose uzimazemo iminsi arizo wumvise mu bintu bikomeye numvise ngo The Benny yarize ngo na telefone yibwe ibyo kuvuga ngo ninde uririmba neza ninde uririmba nabi ibyo rero biraza gusaba impuguke mu muziki hatari moje ariko buri muhanzi na buri muntu ku isi ni mwiza mu maso y'umurebo niyo mpamvu ufana gorira sibyo nawe ukabugiye kujya muri itagira championa nimwe y'igikombe mu Rwanda kandi Rayon Sports na APR ibo bifite kandi ukafana gorira kuko batarajya mu cy'Afrika kandi Afurika tukaba dufite ikipe y'igihugu yakinnye cy'isi zibifite yacu kitarajyayo ariko ntibikuraho ko amavubi yo bagiye kuri minimo y'igihugu nifata ku mutima kandi ukanumva binarimo rwose umusuka rifata nkanaririmba no mu mutima mvuga nti mana y'i Rwanda y'Isiraheli ejo bundi ngo barayirashe n'ubwishe tutakiyamuze natwe twawe tundi nkaba ndimo nambaza y'i Rwanda kuko u Rwanda bo nta kibazo utabara amavubi nibura uyu munsi uyagire nk'uruyuki yongere twingi uruyuki ku buryo nanaguruka asiga mu rubore izina ry'Imana ibyo rero ntabwo ntibimuza gufana amavubi nyobewe ko atagira n'igikombe cya Afurika ugeneye uyobewe ko nta bushobozi so ushobora no kwifanira rero umuhanzi wizi neza ko nta bushobozi nshobora no gufana umuhanzi ariko yagiye hedi uravuga Rafiki Sechoga ngo nje kukubwira abantu bari muri bagiye diplomate se ba diplomate ni ifuti yange buri ankunda ziriya ndirimbo aririmba ukunta makarama abanyerera niko amafaranga abacaho ari na kandi yavuze ngo umupatro utakuzamura ntakababazwe ni panaro utazamura oya kwiye kuko bikwiye kubabaza kuko yari ari patro abafite ubwoba bwo kwibaza ngo nine nzakoresha ubuta none se niba atakuzamura gucya babazwa n'ibyawe none sara kuzamura gukuyehe kandi ugo ako ntabwo tuvuze ari hari ukwisura inyerera niki ukwisura inyerera niki imitungo inyerezwa yaburaga cyane yajyaga aririmba gute Dani Vumbi oya wiraburaga cyane yiraburaga Senderi se oya mwihorere Senderi tugiye kujya mu matora oya babubarike uri murazana abantu bavuba hazana umuntu wake Dr. Claude eh tugiye mu Burundi igikara eh yibera i Burundi yasubiye iwabo hari indirimbo yigeze aririmba ngo umusore ajya kurambagiza ngo bakajya mubaza ngo iwanyu ni ati ni mu biryo gati so ninde se
Ati ukora iki? Ati nifata ku mavuta ati ah bugiye. Ati bugiye. Nge urumva urimo urumva uburyo nkibuka indirimbo ye? Eh Dr. Claude kabisa. Nshobora kuba narakunze iyo ndirimbo ye. Yaza kuri stage nkavuza induru nkafana. Kandi amazi ijya adasohora indirimbo. So kuri wowe rero kudasohora indirimbo kutazisohorera igihe ntabwo ari ikibazo. Dushobora kuvuga ngo kusohora indirimbo nyinshi ntibivugize ubuhanga. Bigize amafaranga ufite. Tanga n'umuhate ufite. N'umuhate n'umwanya ufite. Gukora inkuru nyinshi ntibivuga ko ari gukora nziza. Ubundi inkuru ya mbere ibaho nziza ku isi buri munyamakuru wese yifuza gukora. Ni inkuru icukumbuye. Irimo iperereza. Ariko umunyamakuru ashobora kuyikora imyaka itatu. Kazayisohora rimwe mu myaka itatu. Yego. Kandi abantu bakavuga bati dore umunyamakuru koko uteye ubwoba w'igihangange umunyamakuru mwiza. Kandi hari abandi buri munsi eshatu ziringa umunani. Oya, nyabugogo imodoka igonza umuntu simbe. Umunyonzi yibye uwo yaratwaje ibirayi simbe. Ukaba ufite umuba wazo ariko ukora ibyitwa nawe simbe. Akazaza undi akaza kuvuga ngo twabonye umuntu wari yimbwa. Kuba imbwa yarya umuntu n'ibisanzwe ariko tuzanye noneho uwari yimbwa tunanabigaragaza. Bigeze nibikiri inkuru nabyo. Abya ntabwo bikiri inkuru. Ni ari minota yanagiye muvunye tugenera ikibazo kimwe kimwe dukomeza. Ikibazo kimwe kimwe ngiye ndi bugenere rero ntabwo ndi buze kuza kuvuga ngo muvunye ugiye kukibagenera. Ndashaka Scovia nawe nk'umuntu uhure nafata ku mavuta mu kiganiro bwa mbere. Ngira ngo by the way ni na bwa mbere mbonye Scovia atanze interview ihagije mukicara mukaganira. Ubundi ni kwa kundi bamwiba akantu tubwire akababwira ariko yikomereza. Tubwire akababwira yikomereza. Ndashaka mbarize mfata ku mavuta. Ikibazo kimwe wumva wagenera aba YouTube. Muri rusange twese turimo gukora nike n'igimina nakwibaza iyo ukora inkuru kuri YouTube ukora inkuru mu buryo bugamije inyungu rusange cyangwa mu buryo bugamije amafaranga iri bwinjiza byose uyura nka kimwe uburyo mbi wabitwara ni byose kuko n'ikigo cy'itangazamakuru rega kirasora reka nongere mu kirahemba ibibazo ngiye kubaza hari igihe ubaza umuntu ukavuga ngo yego oya eh okay tujye muri family tip aho ni sawa nabyumvishe nago mu gisubizo cyanjye kuri icyo kibazo umuri nkuru zishobora guhindura imibereho y'abaturage no kugira icyo zongera kuri kubumenyi bwabo ku byo dukora tuvuge ngiye mbarirwa mu muziki muri filime mu myidagaduro muri rusange akenshi usanga aba audience kandeka kubita abafana abenshi arabo bibabaza iyo tubiza abafana tubita audience abakunzi babahanzi babakinnyi ba filime usanga abenshi babareba kuri televiziyo mu ndirimbo zabo bakareba filime zabo bagasoma amakuru yanditse ariko ugasanga afite amatsiko yo kuvuga ngo uriya muntu ariko ushyira abakobwa bambaye string muri video ze uriya muntu buri gihe buri video ababyamanye n'abagore batanu ubundi lifestyle y'ubuzima bwe busanzwe meze bita ikibazo cyane cya kabiri ibyo uvuga ku bahanzi n'uko bavuga baramutse ariko abantu bose babikuvugaho wakwiyunguta nta na kimwe kubera ko ndababwira mfite moto cyangwa slog ivuga ngo ibi ni ibitekerezo byanjye bidakuraho iby'abandi nawe ni umwanya mwiza wo kuza ukaduha ango ya uko byumva n'uko bitekereza yewe ndabaza uko ukora iby'abandi babikoze kuri wowe kuri wowe ubyakira ute wimbwira icyo ugamije ahubwo byakira ute neza nabe nta kintu na kimwe bimpungabanyaho kubera ko abo bantu baba baje kubera feedback y'ibyo nakoze ndimo ndakubaza neza nabe nta kintu na kimwe bimpungabanyaho subiza kimwe muri byo mbaza neza cyangwa nabe neza kuko mba nishimiye Scovia sureba buriya ni nkuvuga ikintu nawe nkabona mu gitondo wicaye mama rwagasaba kabati fata ku mavuta ibintu yavuze ariko noneho umunsi yavugishijwe njewe ndabibona gutyo nzana guhamagara ngubwira ati Merci ni numva ari n'ikintu atoraguyemo koko cyampinduye nzana gufelicite kurusha uko wowe wakumva ikintu nagukozeho ukajya kundeka kandi uri icyamamare urazwi ariko reka ikintu cyo kurega cyo tukihurire kubera ko ikintu cyo kurega inshuro wakivuzeho uratubonanye na muganga uvura indwara z'ihungabana yasanga wo muzi oya ihungabana oya abantu benshi bararinchinze wowe warahungabanye kuko abantu benshi si ikibazo si wowe nubwo ngutabera wamaze guhungabana ibyo ngiryo usomye nka comment nibyo byuzuyemo gusa oya nubwo inshuro bivuze urumva akoze asanyibutse yahubwo ndavuze ngo mbere yuko tunaharenga gato yakora ako kantu Scovia byakagombye kubona umwana w'imyaka 18 ajya ukarwanda akavuga ngo mfite depression tuba tugize imana iyo abivuze depression ariko ntabwo igombera imyaka
tuba tugize imana iyo bivuze mu kinyarwanda baravuga ngo ushaka gukira indwara arayirata arayirata kandi ntabwo ari icy'umukira afite afite ikibazo ahubwo bibi kibazo iyo umuntu arimo gutaka aho kumurura tukavuze induru icyo kibazo cyonyine dufite fata ndira ngo amugani ivora nari uyu munsi kubera ko urumva abantu benshi batwandikiye badusaba Scovia twakagombye kuba twamushyize kuri kamera zacu wenyine ariko mu rwego rwo kumuhikaze kugira feeling nk'umuntu uri mu rugo nahisemo gukorana nawe ni nayo mpamvu uyu munsi wabonye amagambo ari makeya kubera ko nari nkeneye kumuha umwanya uhagije kugira ngo abantu bamukunda kuri 3D nabyo biranashoboka abantu bo kuri 3D babanze bisanzure bamwenyoye nzagaruka ndi genye rero buri mu buryo buri officier Scovia twaye ikaze kuri 3D ni mu rugo urabizi twabanye igihe twaciye n'ahandi hatandukanye n'ahangaha wenda igihe bizanakomeza n'ibindi bigakura gusa nanjye nishimiye iwabo wamama rwa gasa tugiye guhura ku kibuga urumva rugende yatsinze ntuza gorira rugende rukire na gorira nzaba ndagatambo nzaba ndi ndagatambo ndagura press conference ibanziriza umukino yagwa gara jivenari ibi bintu rwose bizaba turabisabye mu izina rya yeye boherereza inkuru fata turamushimiye cyane rwose yamubitiye mu gafuka niyakirie na nabyemeye bwa mbere nibwo bwa mbere nakubonye fata la microphone ugayirambi gutisko bya natubwire rwose nyamuneka ahantu agitekereza ndi utajyeho fata reka ngushimire nawe Scovi wakoze cyane kandi rwose by the way nizere ko abantu bakurikira ibiganiro byanyu bakuze mu mitekerereze njya mbibwira abantu benshi kubera ko ntago dufite umuco wo gufunga comment ariko iyo ndebye cano nkareba abantu comment bakoze bisobanura bakiriye mufite ninsanga abantu baharara bo kugumiza kubwira nzagaruka asante sana reka tubashimire dushimire buri muntu wese wabashije gukurikira 3D akana subscribe reka dushimire cyane na Derek wadufashije kugira ngo amajwi n'amashusho bashe gutambuka nk'ibisanzwe cyane ni 3D TV Rwanda njyewe abari muvunyi Joseph biganiro byacu byo nakagaruka mwakoze cyane.